Nshuti mukunzi wa televiziyo Rwanda by'umwihariko mukunzi w'ikigano Tera Intambwe Muhinzi nkuko mama bimenyereye abari amasaha meza na masaha y'ishuri tugiye mu ishuri ariko by'umwihariko kuri uyu munsi noneho turi no mu ishuri ko nyirizina turi mu ishuri tugiye kwiga kuri kawa kuri uyu munsi tugiye kwiga kawa ese kawa bisaba kwiga kuki dushobora kwiga impamvu yayo hari ukwiga mu murima hari ukwiga kuyitegura kuyitunganya by'ibanze ndetse no kuyitegura imwe tunywa mu gikombe kuri uyu munsi ibyo tugiye kuganira turafashwa gusobanurirwa n'umwe wabyigiye ko kubifitiye ubwo bumenyi ni mukabasinga perpetera dufasha neza kudusobanurira kubera iki twiga kawa ese kawa tuyiga hiki naye masomo y'ingenzi twiga kuri kawa ibyo byose n'ibindi bibaza byo tugiye kuganira mu kiganiro cy'uyu munsi kiganiro cyo ni Tera Intambwe Muhinzi nko mubimenyereye amasaha yo baraya ngaya ngiye mba ndi Eric Azeje tuguha ikaze mu kiganiro cy'uyu munsi kugira ngo tubane hano turi mu ishuri aho mwigira umuntu ashobora kumva twaje mu ishuri hano twigiramo iki hari amashuri atandukanye amashuri y'umubano ariko twaje hano ngo kwiga ikawa hano twigisha tugira amasomo atandukanye tugiramo guhinga kwigisha guhinga kawa kuyihinga neza yego ku buryo iba nziza ikaryohera buri muntu wese winyoye hanyuma ikagirira akamaro wa muhinzi wayihinze hanyuma twigisha no kuyikaranga neza twigisha no kuyitegura neza ushobora kuyitegura ukoresheje izi mashine ushobora kuyitegura ukoresheje ziriya hanyuma tukigisha no kwisogongera no kwisogongera kubera iki mwahisemo kwiga kawa ufite ibihingwa bitandukanye hari icyayi hari umuceri hari ibigori ariko mwe muhitamo bati tugiye kwiga kawa kubera iki Ikawa ubundi ni igihingwa ngengabukungu icyo ni icya mbere icya kabiri ni igihingwa gisa naho cyashigajwe inyuma n'amateka amateka y'abakoloni ubwo bazaga kuyihinga kugira ngo bayitware mu bihugu byabo so ugasanga cyane cyane ntabwo ari umuco nyarwanda wo guhinga kawa so ni muri urwo rwego rero nyine nk'umunyarwandakazi nafashe iya mbere nyine yo kwiga kwitegura kwihinga hanyuma niga no kubyigisha kugira ngo mbishishikarize abandi ikawa y'u Rwanda yacu ni nziza cyane ariko dukeneye ko umuntu nyine akeneye ko n'abayihinga n'abayitegura n'abayinywa n'abanyarwanda n'abarugana bose nyine iyo kawa ibageraho ifite umwimerere kwiga kawa ni ukwiga iki uravuzemo kwiga kuyihinga amasomo mwiga cyane cyane yibanze kuri kawa n'ayahe yose ntabwo nayita ngo nayibanze ahubwo ni amasomo nyine yinjiramo neza ni amasomo yinjiramo neza ku buryo wenda mpereye ku bahinzi kuko ni ibyiciro kuko ntabwo wajya gutegura ikitahinzwe ni ikawa ihingwa n'umuhinzi hanyuma tukaba dukorana n'amakoperative atandukanye ya kawa hano mu gihugu ahinga kawa ikawa nk'ibindi bihingwa byose ushobora kuyihinga ariko ukaba ntabwo ufite bwa bumenyi buhagije bwo guhinga ya kawa nuyihinga uko byumva nta bumenyi buhagije kugira ngo ubishyire mu bikorwa ya kawa ntabwo izakubyarira umusaruro nta n'akamaro izakumarira ntizabona umuguzi nta n'ikizamarira igihugu ni ukuvuga ngo icya mbere tugiramo modire bita ngo ni green coffee kwigisha cyangwa se guhugura guhinga ikawa neza urinazi zongemwe gute urazibungabunga gute urazigemura gute ngo uzihinge mu murima umurima uzawutunganya gute ni iyihe myaka cyangwa se ibihe bihingwa uzavanga na ya kawa kugira ngo bifate ubutaka birwanye isuri uzayisesera gute uzayifumbira gute uzayitera umuti gute uzasarura gute uzanika gute ni ukuvuga ngo aba ari sitepu zitandukanye cyangwa se nunamara no kubona wa musaruro wayo uzajya gushaka amasoko gute yego nihe product uzajyana ku isoko nuhura na wa muguzi se ni gute uzamusobanura ya kawa yawe kugira ngo nyine agire amatsiko agire amashyushyu yo kugura ya kawa yawe ku buryo umusaruro wundi nujya kwera wa wundi byibuze uzaba warashize muri stock yego hanyuma noneho kuyikaranga ikintu cyose iyo ugikaranze ukagikaranga nabi wenda kirashiririye ushobora kuba wayihinze neza ariko ukayikaranga nabi ni ukuvuga ngo ya kawa uyikaranga ukurikije kuri buyitegure niba wenda uri bukarange wenda uri buyitegure kuri izi mashini ni ukuvuga ngo iyo kawa ntabwo uzayikaranga nk'ikawa uri butegure muri ziriya metode zindi zo gukoresha nyir'intoki ntabwo uri buyikarange nk'ikawa ugiye gusogongera ni ukuvuga ngo ubwo buryo bwose twabonye ko tubona ko nyine ikawa iyo uyikaranze cyane
itakazamo amimere n'uburyohe. So rero nyine ibyo nabyo turabyigisha. Yego. Mwiga buri kimwe cyose cy'ingenzi ku ikawa. Buri kimwe cyose cy'ingenzi. Kwisogongera iyo bita ngo ni sensory skills ibikubiyemo ni mu gikombe. Ariko ukamenya ngo ikawa se ishobora kuba wende yarangirikiye muri stock yarabiswe nabi, ishobora kuba wenda mu buryo bayivanye ku ruganda bayizana wenda kuyigurisha imodoka bayitwayemo. Ibyo bintu byose turabyigisha nto wayisogongera ukaba waha feedback waha nyine igisubizo wa muhinzi kwambwira uti ikawa yawe byagenze gutya na gutya ubutaha muzahindura iki n'iki muzakosora iki. Yego. Hanyuma kwitegura rero hari abo bita ngo ni aba baristas mujya mubona mu mahoteli atandukanye ama coffee shop bategura ikawa bashushanya nka biriya twabonye. So ni ukuvuga ngo abo bantu nabo baba bakeneye ubumenyi. Hari ababikora batarabyize, hari ababikora barabigize umwuga, hari n'ababikora nyine by'imibereho gusa avuga ati nyine ni akazi ariko kadahoraho wende ejo n'ejo bundi najya ahandi. Ariko nyine tubigisha kwitegura neza ikawa urabizi ko ni nk'ibyo kurya. So tubigisha nyine muri urwo rwego ku buryo basohoka bari byibuze ku cyiciro mpuzamahanga cyangwa se international certified ku buryo nyine ashobora gukora ahariho hose kuko dufite international license ya specialty coffee association. Ariko kugira ngo umuntu anayikunde ni uko iba yateguwe neza. Ubundi ikawa hano mwigisha umuntu kuyinywa, kuyitegura ku ruhe rwego. Tumenyere ko ikawa zitegurwa mu nganda ariko zikaba zakoherezwa hanze. Ariko se mu kuyitegura kugira ngo koko ibashe yanywebwa natwe abanyarwanda mwiga mwiga iki? Icya mbere ikawa kunywa ikawa ubundi ntabwo yari umuco wacu mu by'ukuri turebye wenda nko mu myaka ya mbere yarangiye. Ariko ubu ngubu buhoro buhoro mu bifatanye n'ibigo bifite mu nshingano harimo za NAEB, za RAB n'ibindi, si nukuvuga ngo hariho gushishikariza umunyarwanda. Hari programu nshyashya yaje yitwa ngo ni local consumption, kunywa ikawa ku munyarwanda kugira ngo yakawa inyobwa mu gihugu. Ari byo bavuga n'uvuga ngo ikawa yoherezwa hanze nuko abera baza akamaro ko kunywa ikawa. Nuvuga ngo ni nk'inyongera mirire niko nabyita. Yego. Ariko noneho ikintu cyose unyweye ari cyinshi kikwangiriza ubuzima. Warya ibiryo byinshi urarwara mu nda ukagira indigestion, wanywa amazi menshi ni uko, wanywa inzoga nyinshi ni uko, sunika wari ni uko. Nuvuga ngo ikintu cyose nyine ugifata ku rugero. So hano rero nyine twigisha abatugana, tugira ingeri zitandukanye, urubyiruko hejuru y'urubyiruko n'abari munsi, kubera ko harimo job creation cyangwa se hanga umurimo ku rubyiruko. Hanyuma iyo tubigishije kwitegura nuvuga ngo tugira ibipimo fatizo. Mwahoze mubona hano ko barapima, bagapima igihe, bagapima amagarama bakoresheje, amata steaminzwe ku kigero kingana iki. Nuvuga ngo izo standards zose zishobora kubungabunga bwa buziranenge bwa ya kawa nibyo tubigisha, akaba aribyo bashyira mu bikorwa. Kuko wenda niba unyoye ikawa nyinshi, ishobora kuba atari nyinshi wenda ingana nka gutya muri aka gakombe, ariko wenda yateguwe nabi. Uko wayiteguye nabi wenda hagiyemo kafeine nyinshi yamanutse. Niba yagiyemo mu gikombe n'uyiha umuntu arakubwira ati ngiye unywa ikawa ndwara umutima, simpumeka, simbasha gusinzira, mbura ibitotsi, ndikanga, mbira icyuya cyinshi, nkagira icyokere, kubera iki? Kubera ko ya kawa yateguwe nabi. Yego. So bigatuma rero wa munyarwanda adakunda ya kawa. Ikindi bikagaruka ku mateka. Ku mateka igihe nyine abamisiyoneri bazaga kuyihinga, misiyo yabo kwari ukwitwara mu gihugu cyabo, bakabwira umunyarwanda bati ariko uriya ni umukawa izakwica. Ikindi abatubanjirije, abo dukomokaho, ikawa yababereye nk'ingwate se nakuzukuruabyita. So kuko barayihingaga akabyongeza mibirizi akayigemura muri osirika ikiriho, nta modoka, nta gare, nta n'amashyamba. So rero ugasanga umunyarwanda ntiyigeze akunda ikawa kubera abantu benshi babuze ubuzima kubwo gihingwa cya kawa. Ariko ku munsi wa none nuvuga ngo kawa ni igihingwa nyine ngengabukungu cya mbere kandi ni igihingwa cyiza. So tugura twigisha abantu kukibungabunga, kukibyaza umusaruro kikabagirira akamaro. Ikindi hakabamo no kuba babona akazi biciye mu gihingwa cya kawa. Bashobora gukora hano mu gihugu bitewe n'amalinki tuba twabonye, bashobora kujya gukora hanze y'igihugu
bitewe nyine n'imirimo itandukanye kuko asohoka hano afite ubumenyi afite impamyabumenyi iri nyine ku rwego buri mpuzamahanga ku buryo aho yajya hose yakora ngiye kutubwira uko bigenda yego so icya mbere ubufite igikombe icya kabiri nyine ukagira ikawa yawe ikaranze neza kandi yahinzwe neza ifite umwimerere yujuje ubuziranenge ikindi ukagira umunzani yego umunzani ni ingenzi cyane hari nk'amashop cyangwa se amahoteli usanga bakora nta munzani kuri baristas ugasanga n'abakoresha ntago bitaye kubagurira ibyo bikoresho bakeneye ariko wagira nko mu gikoni ugasanga abashefu bafite iminzani ariko bakumva ko ikawa nyine ni nka produit y'inyongera mu mashop yabo ariko nyine isa naho idafite agaciro ubwo ntabwo bwaba ari ubuhanga bw'umubarista yarafashe ibipimo mu maboko nta muntu ubuje ugira igipimo mu maboko eh urugero wenda uzarebe wenda nko muri boutique usanga hari nka boutique de quartier umuntu arimo aracuruza niwe wirwamo kuva mu gitondo n'umwaka ugashira wabwuta hari so ariko afite nk'imyaka nk'itanu cyangwa icumi ari muri iyo boutique ariko niba ugiye kugura umuceri ashyira ku munzani kandi urumva afite uburambe mu gupima ariko kugira ngo abe siri ko nta garama rirengaho cyangwa nta ryavuyeho rero n'aba baristas nta ufite uburambe nta ufite umunzani mu ntoki niyo mpamvu uwo munzani warakozwe so iyo umaze kugira umunzani rero ukagira n'imashini yawe hanyuma ukagira n'aka kantu gatsindagira so aka kantu gatsindagira icyo kagufasha ni iki ni ukugira ngo kabungabunge wa mwimerere mu gikombe so iyo utsindagiye nuvuga ngo ubushyiramo byibuze ibiro 22 hano amazi yamanuka nuvuga ngo amanuka afite pressure iri hejuru cyane so rero iyo udatsindagiye neza nuvuga ngo amazi acamo yirukanka yakaba wayiha umukiriya ugasanga ikawa irasharira cyangwa se washyiramo amata umaze gusteaminga usutsemo ukajya kugeza ku mukiriya byatangiye guturagurika nk'aho nk'amazi arimo umukwa kundi ujya nko kwinikinyeta ari kubira ugasanga imbere sibyo kubera iki kubera ko yakaba yonyine ntago yujuje igipimo fatizo cy'ibyo wagombaga gukuramo ikindi ukamenya ko nyine muri mu gishyimbo cya kawa byibuze ugomba gukuramo 30% iyo ugiye hejuru ya 30% niyo handi uyiha umuntu nyine akari adasinziriye so warangiza ugasya ikawa yawe ugashyira muri porta filter then ugapima ugakuramo garama ukeneye hanyuma ukamenya ko byibuze garama imwe uri bushyiremo garama ebyiri z'amazi iyo ushyizemo garama nyinshi z'amazi yakawa izisharira iyo ushyizemo garama nkeya yakawa izirura ibyo byose rero ugasanga birangiza nyine umubiri w'umuntu cyangwa se umubiri wa mukiriya waje ukugana nshuti mukunzi wa televiziyo Rwanda by'umwihariko we mukunzi w'ikiganiro Tera Intambwe Muhinzi twatangiranye turacyari kuganira ku kwiga kuri kawa twasobanuriwe impamvu yo kwiga kawa badusobanuriye neza uko bigenda ndetse n'icyo bifasha ku gihugu ariko kandi nkuko nabibabwiye turi mu ishuri tujya kuganira n'abanyeshuri baradufasha kudusobanurira impamvu bahisemo kuza kwiga kawa hari imyuga myinshi igiye itandukanye yaba ndetse ku buhinzi ndetse n'ibitari ku buhinzi ariko se kuki bahisemo kuza kwiga kawa bari ku ruhe rwego ndetse n'impamvu yabazanye muri iri shuri ibyo byose n'ibindi bibaza nibyo turi gukomeza kuganira icyo usabwa ni kimwe gusa ni ugukomeza kubana natwe mu kiganiro Tera Intambwe Muhinzi ni gute utegura kawa neza ku muntu ushobora kuyinywa bwa mbere nkanjye ni urugero uvuze ninje kuyinywa n'ubwa mbere bigatuma nzagaruka kongera gusubira ya kawa hanyuma rero ukuntu nayigutegurira ku buryo n'ikindi gihe wazashaka kugaruka kuyinywa ndabanza nkamenya ikawa ushaka ni iyihe kuko dufite ubwoko bwinshi bw'amakawa ariko aba menshi bitewe n'uburyo twayateguye yego ndabanza nkubaza ese ikawa ushaka ni ikawa ifashe cyangwa kubaza ikawa ushaka irima urashaka irimo amata menshi cyangwa amata makeya cyangwa ikawa ushaka urashaka irimo amazi menshi cyangwa makeya hanyuma yari iyo maze kubimbwira njye nk'umuntu wabyize nka barista mba nzi ngo iyo kawa umbwiye wifuza ndayitegura gute rero iyo maze kubimenya niho mera nkategura ibikoresho byanjye nkajya ku mashini yanjye nkatangira kugukorera ikawa wifuza hari nk'umuntu uza kukubwira ati ntabwo nyinywa ikawa bitewe n'iki narwaye umutima umuvuduko w'amaraso ibintu nk'ibyo ngibyo bitewe n'iki yayihawe n'umuntu utarabyize ariko twebwe tuba twarabyize tuba tuzi uburyo turi bubipime neza
ubone n'ikindi giye uzagaruka kandi ugashishikariza n'abandi bantu kuza kunywa ikawa. Yego. Kuza kwiga ikawa nk'umukobwa no kwitinyuka kuko ibyo dushoboye nk'abahungu namwe murabishoboye. Ariko hari abakobwa bagenzi bashobora kuba bakitinya. Nicyo ukangurira abakobwa bagenzi bawe. Hanyuma iki kibazo mbajije ni kibazo cyiza. Ikintu nashishikariza abakobwa bagenzi banjye ni ugutinyuka bakumva ko ibyo umuhungu ashoboye n'umukobwa bishoboye. Ntabwo ikawa yakorewe kunywebwa n'abahungu gusa, n'abakobwa turabibereye kuko birashoboka. Ikawa ifite ibintu byinshi ku buzima bwacu byadufasha. Byose ari ukuyitegura bikaba byaduhereza inyungu zacu cyangwa bikaba byahereza inyungu ku gihugu cyose. Kandi nanone si ukuyinywa gusa, ariko tuba tugomba kunywa tuzi ngo iradufasha iki. Iraduhereza imbaraga, iraturinda kurwaragurika cyane. Hari n'abakobwa barwaragurika cyane, biradufasha kurwaragurika cyane. Kandi tuyikora twe twiboneye tukayikora bitewe n'uko twayize tuzi ngo irakorwa gute bitaye butera ikibazo. Niyo mpamvu nabashikariza kuza kwiga mbere y'uko bajya kuyikora. Umuntu ashobora kwiga ibintu byinshi harimo no kwiga ikawa. Kubera ko urugero nshobora kuba nakiga gutwara imodoka nkongera nkiga n'ikawa. Yego. Ni ukuvuga ngo nahisemo kwiga ikawa kubera ko cya mbere narayikunze ku giti cyanjye, ngira n'inshuti zanjye nyinshi cyane ziyikunda. So nkurikiranye ikawa profile ifite pulse ku isi, mbona ni igihingwa kinini cyane kurusha wenda ibindi bihingwa runaka, mbona ko ngomba kuyiga. Uko wari uzi ikawa hari ikintu byongereye ku byo wigaga, tutimenyereye ushobora kwimenyera nk'igiti ubona mu murima, ukamenya nk'igihingwa ngengabukungu. Kuri ubu ngubu hano wamaze kwiga iki? Okay, ntarayiga ikawa aho nayicagaho bayihinze nabonaga ari igiti runaka ntarasobanukirwa. Nkabona ni igiti kidafite umumaro mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Ni ukuvuga nasanze ikawa ari urubuto runini cyane mu kuba warutegura uvuye kuri ba bandi baruhinga, kuko namaze kumenya uburyo ikawa ihingwa nza gusanga ntago ari ubuto uko narubonaga mu murima, ntago ariko ruzamuka, ruba rwaciye mu nzira ndende cyane kugira ngo igiti kigiye kuzamuka. Yego. Mbona ko hari uburyo bwo kuyisarura nyuma y'uko namaze kumenya ko bayihinga nabyo bigoye, no kuyisarura mbona ko ari irindi somo rigoye kandi rikomeye cyane ry'ingenzi. So kugeza aho ivuye mu murima, uburyo bayibikamo, uburyo bashobora kuba bayoza, ibyo byose ni processes twize aha ngaha. Kugeza igeze muri iki gikombe mureba, warangiza ukayinywa ukaba wakumva cya cyanga isi yose ikurikirana mu kawa, ukaba wakumva wa muhumuro isi yose ikurikirana mu muhumuro runaka, wayikoresha n'ibindi bintu. Kuko aha ngaha nize ko ikawa ishobora kuvamo ibintu byinshi cyane. Ishobora kuba yavamo umuti, ikavamo perfume zino twitera, ikavamo na ya energy y'umubiri cyangwa se ya energy y'umubiri dukeneye, ingufu z'ambaraga z'umubiri dukeneye, tukajya no kuri bwa buryohe dushaka. Nyuma yo gusobanurirwa impamvu yo kwiga kawa, bakadusobanurira neza amasomo biga, yaba mu kuyitegura ndetse yaba iyo kunywa cyangwa yandi yo gusogongerwa, ubu bumenyi bufasha iki twebwe nk'abanyarwanda cyangwa twe dukeneye kuzanywa ya kawa? Ese bufasha iki muhinzi wa kawa uri hariya mu murima? Ese batugeraho gute koko kugira ngo badusobanurire, kugira ngo za mpungenge bamwe na bamwe dufite z'uko kawa ishobora kubitera ibibazo, amakuru adahagije dufite kuri kawa, kugira ngo koko tugire imyumvire ndetse n'amakuru ahagije kuri kawa? Babikora bate? Begera gute twebwe abanyarwanda? Ku bahinzi rero nk'abagenerwabikorwa b'ibanze, kuko babaye badahari ntabwo twaba turi aha ngaha, kuko ntabwo twakwigisha ikawa tudafite tutahinze. Rero nyine bo usanga icya mbere mu kubaha ayo mahugurwa, tubigisha nyine kuyibungabunga neza, barayihinga gute, barayisarura gute, azanika gute, azabika gute, azatonora gute, hanyuma azashaka n'umuguzi gute. Kuri ya product ya produit nyine ya nyuma azashaka umuguzi gute, nagera imbere ya wa muguzi azamusobanura gute. Ikindi tubafasha kumenya gusogongera ya kawa imbere y'uko ajya ku isoko, kumufasha kuyisogongera, tukayikorera nyine tukamenya ngo ifite icyanga kimeze gute.
kuko na muhinzi najya kureba wa muguzi cyangwa bagahura cyangwa suka mushira umuguzi kuri cooperative aho umuhinzi ku cicaro cye azaba nyine asobanukiwe yakawaye no kuba yayikundisha umuguzi avuga ati irimo uburyohe bumeze gutya na gutya irimo ubushare bumeze gutya na gutya ni grade ni nk'icyiciro ngira ngo ni icyiciro iki n'iki ni cya mbere ni cya kabiri ni iki n'iki nayitunganyije gutya nyine akaba nyine afite ashize amanga yo gusobanura yakawaye icyo ni kimwe icya kabiri kwigisha kuyinywa kwigisha kuyinywa arayikaranga gute arayitegura gute so ugasanga ni mu rwego rwo kugira ngo nyine abishishikarizwe ariko ubu ngubu ahantu hose ugiye usanga hari coffee shop muri hotel baracuruza amakawa mu maresitora bafite ama black coffees so bivuga ko nyine hari intambwe yatewe mu kunywa kawa mu Rwanda ariko bitavuze ngo haracyakeneye guterwa indi ntambwe sibyo yego iyo ntambwe yatewe mu kunywa kawa uyibona ute ku mwiterambere ry'umuhinzi wa kawa ni iterambere rikomeye cyane kubera ko mbere yarahingaga ugasanga nyine nta afite ahagurishiriza abamamyi bagafata yakawa bakayitwara hanze bo bagakuramo inyungu ariko wa muhinzi ugasanga aracyari hasi akaba nayo mpamvu nyine batakundaga kuyihinga ariko ku munsi wa none no kuvuga ngo niba iyo ntambwe yaratewe zakawa bahinze zifite aho zigurishirizwa so ugasanga biragira nyine n'ingaruka nziza ku muhinzi kubera ko baramugurira ubuzima bwe bwa buri munsi bugahinduka ibyo akeneye akaba yabibona niba ari abana bajya kwiga niba ari irindi iterambere akaba yarigeraho ikindi ugasanga nabo abandi bayitegura nabo akazi karabonetse ugasanga ubuzima bwa buri munsi bijyanye n'imisoro mu gihugu baba bayama coffee shop arasora nasora n'ikawa nayo irasorerwa hanyuma ikindi ni ukwigisha urubyiruko nk'uko nguko mwabibonye kubasobanurira ikawa mu rwego rwo kubahangira imirimo ikindi tugakora nyine n'ubukangurambaga nyine mu mahoteli amaresitora kugira ngo babe bagira nyine abakozi babyize babigize umwuga kugira ngo tubungabunge nyine ubuzima cyangwa se ubuziranenge bwa ya kawa bari bumwe ku bantu cyane cyane baje babagana ikindi ku banyarwanda rusange twebwe tutari mu makoperative tutari muri ayo mahoteli twe mutugeraho gute kugira ngo koko tubashe gukunda kawa tubageraho wenda nk'ubushize kugira ngo nk'iyi expo yabaye Rwanda Trade Fair twari turimo dutanga kawa twigisha abantu kunywa kawa mu rugo bakoresheje nyine ibikoresho bisanzwe yaba amasafuriya yaba ama French press kuko nibyo bikoresho biboneka cyane tubasobanura nyine uburyo bayifata uburyo bashobora kuyitegura hanyuma tunagurisha kawa ariko nyine ku giciro kiri hasi ku buryo buri munyarwanda wese yibonamo so nkaba mbona rero nyine ari uruhare rukomeye cyane mu rwego rw'ubukangurambaga nyine tugenda dukora mu nce zitandukanye umukunzi wa televiziyo y'u Rwanda by'umwihariko mukunzi w'ikiganiro Tera Intambwe Muhinzi twabanye kuva ku munota wa mbere ndiza nashidikanya ko amatsiko yashize kuri uyu munsi twaganiriye ndetse twize kuri kawa twarebye impamvu zo kwiga kawa cyane cyane ku bijyanye no kuyitunganya ndetse no kuyitegura mu gikombe ya kawa tunywa mu mazu yabugenewe ndetse twabonye ko kandi ishobora no kubyiga tukaba twayitegura iwacu mu rugo ndetse twabonye ko kandi igihe yizwe neza yanateguwe neza nta bibazo itera nk'uko abenshi dukunda kubyibwira kangushimira rwe twabanye dushimire cyane ubuyobozi bw'ishuri bwa IBTC ni Integrated Ballistic Training Center yadufashije kudusobanurira neza kuri kawa ndetse n'impamvu yo kwiga kawa kangushimira rwe twabanye twebwe naho ubutaha umunsi nk'uyu amasaha nk'aya tuzaba tugarutse mu ishuri naho rero kugira ngo uzamenye icyo tuzaganira kuri uwo munsi komeza kunogerwa na gahunda za televiziyo yawe televiziyo y'u Rwanda ngenari Eric Kajeje naho ubutaha